Ubu byaba byagenze bitera? Nirirwa tombora igiye gutangira mu kanya. Mfite amatsiko yo kumenya amakipe baduhaye, ariko nizere yuko amakipe twabonanye ubushize atariyo badushubije, kubera yuko kapfanye kadusubiza yabashaka kuzaduhera mu rugo. Bashobora kuduhamo ikipe iri kumwe n'180, 170. Ubwo ibyo ngibyo nibyo byaba ari sawa. Ahubwo se wenda ndabibwirwa n'iki? Ariko nizere ntashidikanya yuko baduhaye amakipe yoroshye uyu munsi. Noneho ibintu bizagenda neza, tuzajya muri kandi byanga byakunda kabisa. Tuzi yuko mu myaka ya 23 mfite ntazi ntari nabona ikipe y'igihugu Amavubi ijya muri CAN. Nimba bavuga ngo yagiye muri 2004, ariko nabyo simba mbyizeye, kubera yuko 2004 mfite imyaka igera muri 5. Urumva rero ntabwo ibyishimo by'Amavubi mbese bijya muri CAN. Cyokoze wenda namena cane nda kipe y'abana batoya wenda iragerageza, ariko impamvu ni imwe: Mashami yakoraga disike bafite flash y'umutwe we, wajya bamuhaga ruswa. Ahubwo twabonye umuzungu tayari, mfite icyizere. Ahubwo kamama ngo wa mujama mubaze. Alo man, kubanga kunyitaba aho uzi ko wajya amahita n'ayawe man, amahita kuba nayiguriye mba ntagutiye wayunyitaba. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. Tombora se yagenze gute? Nta makuru ufite se ngo uyame ko njyewe ntazi ukuntu bimeze? Are you sure, Emmanuel? Ehe, first of all, turi mu gakangara ka kangahe? Ka 12. Ibyo ntari amakipe turi kumwe nayo Bene aha ntabivuga tayari. Ubwo twagiye muri CAN, iyo ngiyo ni nk'igikenyeri, tuzavuna igikenyeri nka wa mukecuru waje ikibonobono agahita avuga uti uzi ko za mbaraga zikirimo hoho. Twagiye muri CAN, aho ngaho nabivuze. Ehe, iyindi Mozambique Rag watsinze na aracyahari, azongera ayitsinze. Twagiye muri CAN, twayigiyemo. Indi Jesus! Hafi ya yakoze ibintu byiza, ahubwo ahantu yabyiciye ni hamwe kwifata, bakongera bakazana wa mwirabura usa nko munsi y'icyungo wadutsinze ubushize, bakongera bakamuzana. Ndimo ndavuga Senegal. Senegal ifite abirabura b'abagome. Reba gukina n'umukinnyi uturuka muri Liverpool, nta mukinnyi dufite wo guturuka ukina wo muri Espagne nubwo yitwa Kevin Monipaka. Yaravuze ati mutahe amafaranga 50 by'idolari ninziza zo kubakina mu Rwanda, kuko sinjya gute, sinshaka guseba, ntuzi uko bizagenda bite. Senegal izadukubita nta kabuza. Ariko se ntihazaba impinduka ra? Ubwo wenda dufite umutoza mushyashya azakoresha abakinnyi bakiri batoya. Wowe bari abakinnyi n'urwembe, wowe uzarebe iyo bagiye muri CAN bazana ibitego, intsinzi ikaryoha. Ureke ba Kigere Medi, nimba na ba Kigere Medi na ba Muhajiri barebe bazafate Fred Muhozi, haha, Ishimwa ni seti wamubaza bariyo. Ariko nanone mpamagara Adil, yega Adil sha, nanjye byarambabaje kumva tuwe mutoza bahereye ya kipe y'igihugu, ariko byanga bikunda bari komeza gucika kuri iyo kipe yo ku mwanya wa mbere ku mutoza w'ikipe y'igihugu. Nyine iyo kipe y'ingabo z'igihugu wowe komeza uyitoze, ndabizi neza ngo ndakwijeje ko uzajya ugafatira kipe y'u Rwanda, kandi wowe uzayitoza tukajya no muri CAN, ahantu hose no mu cy'isi uzatujyanayo, kuko ndakubwira ko utaraza APR yari inyanya itagira unbeaten run. None kuva aho waziye ugahita ujya unbeaten run, na Rayon Sports ngo bigiye kukwifuza. Ariko wowe icyo uzakora ntuzawutenguhe. Ari amakipe baduhaye se? Sha, nakubeshye rero, nyumva Senegal nahise mvuga ni tayari twasigaye ku rugo, kuko hariya hari abirabura basa nko munsi y'icyungo, ntibazaturebera izuba sha. Wahora n'iki kwaba barariye? Uzafata umukinnyi wa hano urya agacapati n'udushyimbo n'agakombe k'inoze k'icyayi umujyanye haba ari abarajya amahane abantu bakina muri za Liverpool, ariko no muri za West Ham no muri za baratureba. Ariko ubwo dufite umutoza w'umuzungu wenda azashyiramo ikinyuranyo. Urabona umukinnyi batasiga se wenda ari nk'uwo? Aya wakibunowe kuri CAF rero, buriya baduhemukiye nuko batabizi buriya. Matindi mabyi mahero manyangara gatagiye cucu ku manyoko ugira umugoge mbuzi n'icyo mutuka wa nture wa ntumbi we ku manyoko we matatu wa numa uraceka nk'utukikize se wari urimo urambeshya mu kanya ntarifata ino video ngo ntabwo Senegal baraduhaye. Genda urebe, Senegal ni iya mbere, Mozambique ni iya kabiri, Benin ni iya gatatu, turi abanyuma. Wabona urwo rutonde ariko uzanagenda muri CAN. Igicucu gusa ku manyoko. Icyo gihe uzajya ubeshya murumuna wawe wagicibwaho n'ababeshyi. Rero ndi umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, nkabona ariya makipe bampaye, ikintu cya mbere nahita ntekereza, nahita negura.